Ibicu TV turagarutse mu makuru ashyushye. Ndagushimiye wowe ufunguye inkuru, nkushishikariza gukanda subscribe kugira ngo amakuru mashya nk'aya ahite akugeraho tukiyashyira kuri channel. Biratangaje rero ukuntu Bakame yaba yarirukanwe muri Rayon Sports, ariko ngo akaba ariwe wirirwa ubirukaho abasaba urupapuro rumuhagarika mu kazi. Turi ko ngo kugeza na n'ubu asa nk'aho akiri umukinnyi wa Rayon Sports, kuko nta rupapuro rumuhagarika yari yahabwa. Uwahoze ari kapiteni akaba n'umuzamu w'ikipe ya Rayon Sports FC, Ndayishimiye Eric Bakame, yemeye kuganira n'itangazamakuru nyuma y'igihe kirekire atifuza kuvuga ubuzima bw'inyuma yo guhagarikwa n'ikipe ya Rayon Sports. Bakame yavuze ko yahagaritswe mu ikipe ya Rayon Sports, ariko kugeza na n'ubu akaba ari nta baruwa imuhagarika yigeze ahabwa, kandi akaba adahabwa n'ibindi byose agenerwa nk'umukozi birimo umushahara n'ibindi. Gusa kuri ubu ngo yicaye iwe mu rugo aratuje, ategereje icyo ubuyobozi bwa Rayon Sports buzamutangariza. Bakame rero akaba agira ati: nta mushahara, nta baruwa imuhagarika muri Rayon, amaso aheze mu kirere. Niba narahagaritswe ntumi baruwa inyirukana, nabaka ibaruwa ngo buri munsi dufite inama ngo baraza kumbwira. Nkababwira ngo bampe ibaruwa biroroshye, nanone ngo bafite inama, n'ibigendanye n'imishahara sindayibona. Bakame avuga ko ataramenya icyo yazakora ndetse n'igihe azamara agitegereje, nubwo ahora abwirwa ko abayobozi ba Rayon Sports ngo bari mu nama, akaba rero atazi ikizava muri iyo nama bahoramo. Rayon Sports FC iheruka guhemba abakinnyi 20 berekeje muri CECAFA Kagame Cup umushahara w'ukwezi kwa gatanu, abandi bakaba bagitegereje, dore ko abatarahembwe uko kwezi barimo na Bakame ubwo amezi abaye abiri n'uku kwa karindwi kwatangiye batarahembwa. Ndayishimiye Eric Bakame yahagaritswe na ekipe ya Rayon Sports FC ashinjwa gusuzugura ubuyobozi ngo no gucura umugambi wo kwirukanisha umutoza Ivan Jacques Minnaert nyuma y'amagambo yari yaravumbwe aganira n'umwe mu bafana ba Rayon Sports ibyo kugambanira ikipe. Bakame yaje guhagarika ku minsi mike nyuma baramugarura ubwo ikipe ya Rayon Sports yiteguraga gukina na APR FC. Icyo gihe rero Bakame agaruka hahise ahagarikwa staff y'abatoza ukuyemo Ramadhan watozaga abazamu. Nyuma uyu mukino ikipe ya Rayon Sports yaje kuwutsindwa, bahita birukana Bakame burundu maze bagarura umutoza Minnaert wari warahagaritswe. Ngo ibyo rero bya Bakame bayeho gishomeri, akaba anatangaza ko adahabwa iby'umukoresha agomba umukozi iyo mwirukanye amasezerano atararangira. Ni YouTube channel ya Bicu TV rero ntucikwe n'ibikurikira, kandi subscribe nimbishyiraho urahita ubibona ako kanya. Ukomeze kugira umunsi mwiza rero.